Niwo mwanya, ni nako kanya kugira ngo byibuze wemere ko uyu munsi uzwi nka Morgan ari mu kangaratete, ahanganye na Tiger na Diamond, bamwe yakoreshaga kugira ngo bahige MK. MK akimara kuba yakora ku ikofi, akabara ibiceri, akavugana na Diamond kubereranye na game zo kwica uwo tuzi nka Morgan, ni nako byaje kurangira bimeze uyu munsi. Muri rusange, MK ari nako akomeza kuba yahangana n'ibibazo bikomeye mu inkundo eshatu. Ibaza uti: "Ni bande?" Harimo uwo tuzi nka Rina ndetse Diane ku rundi ruhande. Mu by'ukuri, abakobwa bose cyangwa se mu bakunzi afite muri bakeya, cyangwa se bari kugerageza kuba bashakisha urukundo kuri we, bose turatekereza ko ari indonke, uretse Diane wenyine utazi sinema ahantu zirimo kugenda zibera. Kamariza mutoya niwe ukomeje kuba yatitiriza asaba imbabazi mu mpande zombi kugira ngo byibuze arebe ko MK yamwumva, ari nako ifuhe rikomeye kuri Diane rikomeza kuvuka. Gusa reka twigarukire ku basore bacu babiri, Tiger na Diamond, ndetse tugaruke no kuri MK cyane, nyiribigwi cyangwa se ushaka kwigira umunyabigwi muri kampani ya MK nk'uko tuzi nka Morgan. Uyu munsi ni nk'aho ishushanyo rimugwiriye. Ni nyuma y'uko akomeza kuba yagerageza gukorana n'uwo tuzi nka mukase wa MK Tsindagira, abumvisha uburyo ki azabarinda, ndetse nibamwishingikirizaho ko imbaraga zizaba zibonetse bya nyabyo. Gusa zirikana ibi ngibi, wowe ukunda umusore w'umukire, ndetse unagerageze kuba washyira mu gaciro, wibaza uti: "Muri ubu buryo, ese mu by'ukuri MK ko atangiye kuba yakoresha inzira zitari nziza nk'izo yakorewe, iyi yaba ari inyiturano ya nyayo yatangiye kuba yahitamo kugira ngo byibuze yihorere?" Ni nyuma y'uko nanone uwo tuzi nka Tiger yari amaze kuba yakwishuzwa ibiceri byinshi cyane yari yamaze kuba yahabwa na Morgan. Morgan amwishuzanya igitutu kugeza ubwo yari agerageje kuba yamukora mu matwi. Gusa uwo tuzi nka Tiger agerageza kuba yaba intwari nk'umu professional w'umwicanyi. Gusa ibigwi budasanzwe MK akomeje kuba yakubaka bitumye benshi cyane bagenda bamugarukira, harimo ba Kamariza ndetse n'abandi bagerageje kuba bamuhirika muri kampani ye. Ese wowe ahantu wicaye kano kanya uratekereza iki? Uratekereza ko hari ikindi kintu kigiye kuba cyakurikira nyuma y'uko Morgan yicwa? Ese ibyangombwa niyicwa biraza kuboneka, cyangwa agiye kubabazwa bya nyabyo kugira ngo byibuze avuge cyangwa anagaragaza aho ibyangombwa by'iriya kampani biri, hanyuma namara kubiryozwa ibyangombwa bisubizwe mu maboko ya MK? Ku bihereranye n'inkundo na sinema irimo kugenda ikinwa kuri MK, ese MK arageraho agaragaza umutima w'urukundo hagati y'aba bakobwa batatu bahanganye, harimo Kamariza, Diane ndetse n'uwo mutayobewe? Mu by'ukuri nta kintu na kimwe MK cyo gukora afite uretse gushoberwa no kuguma guhatwa ibibazo n'aba bakobwa, harimo Rina. Rina kugeza ubwo yamusanze mu rugo ndetse mu cyumba mo imbere, anamubwira ko amukumbuye bihambaye. Ku munota wa nyuma ni nabwo Diane yaje kwinjira mu cyumba nanone, nawe aza kubasanganamo. Ese iyi ntambara y'ubutiti iraza gukizwa nande? Ibaza uti: "Ese ninde uri mu kuri hagati y'aba bakobwa babiri?" Nta n'umwe uragaragaza ukuri k'urukundo kwa nyako kuri MK, ndetse MK ni nawe ugomba guhitamo bya nyabyo kugira ngo byibuze yigarurire umutima w'umwe muri aba bakobwa batatu bahanganye. Kamariza murabizi neza yuko uyu munsi babashije kuba bamusomera, bamubwiza 81, kugeza ubwo bamusohoye mu nzu ahantu yari yapfukamye, ndetse anagerageza kuba yatakambira MK ngo abashe kuba yamwumva, ari nabwo gahunda z'ubugambanyi ku bicanyi nka Diamond ndetse n'uwo tuzi nka Tiger zakomezaga. Mu by'ukuri Tiger kumvisha Diamond ko byibuze bari mu nzira itari nziza bitewe n'uko bagomba gusoza game bapatanye ku bihereranye n'akazi, nyamara Diamond ibyo ngibyo byari nk'ubutindi cyangwa se kwari nko kwitera ubukene, kubera ko yumvaga ko agomba gukeza umukire hanyuma akamuhereza amafaranga menshi. Umwanzuro biza kurangira ugezweho. Ese aka kanya tuvugana, niba utegereje episode ya 34, uratekereza iki kuri game zigiye kuba zaza zikinwa muri iyi episode hagati ya MK, Diamond ndetse na Morgan? Uretse n'ibyo ngibyo, uwo tuzi nka Tiger, kabone nubwo yabyumvaga atabyumvise, igihe kirageze ngo byibuze asobanukirwe ko game zabo hari amafaranga ndetse nta bucuti buba muri game bakina. Bivuze ngo Urwango MK yarabafitiye, niba bagiye kuba bakwiyunga binyuze mu kuba MK yakwihorera binyuze kuri aba bicanyi, birahagije. Tsindagira mukase wa MK ndetse n'uwo tuzi nka Morgan, abo bose bagomba gukurwa mu nzira. Mu by'ukuri twebwe reka dutegereze episode ikurikira kugira ngo byibuze dushire impungenge z'ibyo dutegereje nyine nk'abantu batazi ibigomba kuba byazanwa muri aya mashusho ya episode ya 34. Muri rusange, komeza kuzirikana gukora subscribe, share na like na comment kugira ngo dukomeze kujyana neza 100 ku rindi. Murakoze, turi kumwe gatanu ku kandi.